Abakozi bashinzwe imishinga mu bigo bitandukanye bahuriye mu karere ka Rubavu mu mahugurwa y'iminsi itatu agamije kunoza akazi kabo no kurushaho kujyana n'icyerekezo cy'iterambere n'ikoranabuhanga. Witonze Ange na Niyo Buhungiro Fidele ni bamwe mu bitabiriye amahugurwa bagaruka ku kamaro bayitezemo. Project manager abakora muri rusange mu mishinga itandukanye. Icyo niteze hano ni uko nzamenya uburyo nzajya managinga imishinga, nyobora imishinga nkoramo mu buri munsi, ko nzajya nkemura ibibazo mpura nabyo muri iyo mishinga itandukanye, uburyo nzajya nkorana n'abandi bokazati. Nibyo bamaze kutwigisha urebye ahanini kuri uyu munsi wa mbere, ariko muri rusange ni ibyo ngibyo: kumenya uko uyobora umushinga wawe kuva ugitangira kugeza urangiye, uko ukora ibibazo uhuye nabyo, ukemura ibibazo uhuye nabyo, uko ukorana n'abandi mutari muri contract management necessary ariko barebwa n'uwo mushinga. Amahugurwa nyitwa tuyasoje kugeza nahageze akanya, ibyo tumaze kubonamo bizadufasha mu mishinga yacu ni imikoranire cyane cyane n'inzego zihurira ku mishinga, ndetse n'uburyo mushobora gukorana n'abafatanyabikorwa batari mu gihugu imbere, n'uko mu managinga risike mugenda muhura nazo mu mishinga yanyu. Runazi Robert ni uwahuguraga aba bakozi bashinzwe imishinga mu bigo bitandukanye, aragaruka ku ikoranabuhanga Scrum n'uburyo ryafasha aba bakozi kurushaho kunoza akazi kabo. Ubundi Scrum umuntu agenekereje mu magambo y'Ikinyarwanda ni ugukora umushinga wawushyize wawuciyemo ibice, noneho abantu bagakorera mu matsinda. Bituma abantu baba focused, kuvuga ngo buri tsinda rikagira igice cy'umushinga ryibandaho, itsinda abantu bagakorana bagakora neza, bakita ku gice cy'umushinga bakora. Scrum ni uburyo bushyashya bwo gukora, bituma abantu baba focused, bituma abantu bakorana, bituma abantu bihutisha umushinga, umushinga ukarangira vuba. Murumva namwe iyo ari umushinga munini abantu bakawucamo ibice, noneho bakareba ukuntu ibyo bice byuzuzanya, noneho buri gice kikagenda kigira itsinda bagishinga, noneho bakagenda bakora iki gice cyo barangije, bakagenda bakimurika bareba uburyo cyakozwe, bakora review, bagira amasomo bavanamo agafasha kugira ngo barusheho gukora mu kindi gice kiba gikurikiyeho. Perezida wa Ikipari Obadia Biraro aragaruka ku ntego z'aya mahugurwa, avuga ko ari gahunda ya Leta, ndetse nabo nka Ikipari bafite inshingano zo kongerera ubushobozi abakozi bashinzwe imishinga mu bigo bitandukanye. Yes, nk'uko nabivuze muri introduction, iriya teme twashyizeho crafting effective project management. Muri delivery system ya Leta usanga ibintu byinshi bigerwaho through project management. Project creation, project management. Noneho nkatwe as ICPAR kubera za nshingano ziri mu itegeko ryacu, twashyiriweho, iyo institute yashyiriweho kuba yakunganira izindi institutions and professions mu kugeza mu gutanga ubushobozi, capacity building, muri sectors nyinshi, cyane cyane nk'iya project management. Nk'uko nababwiye ko igihugu delivery system y'igihugu myinshi ubona bitangirwa muri project. Bibuka ko navuze nti tugomba kwisanga muri system y'igihugu. For example, NST 1, NST 2 mwarayumvise. Prime Minister agiye mu nteko avuze projects programs za Leta, agiye mu nteko abishyira mu gusesengura no mu magambo n'imibare n'iki. So natwe rero tukaziraho tukavuga ngo dufite izo nshingano zo gutanga ubushobozi, ibintu bikagerwaho
byoroshye byihuse iyo tuvuze byihuse kandi byoroshye habamo cost connotation iyo bitinze biba costly igiciro cyo kubigeraho cost igiciro cyo kubigeraho kiriyongera inzitizi ziba zirimo aho ngaho ni human capital aba project managers bashobora kuba ari accountants ariko nabo bazamo bibageraho bashobora kuba ari abo abitwa project managers uko bajyaho byo n'ibindi ntabwo ari byacu ariko ibyacu ni ukubagezaho ya capacity iri professional amahugurwa y'abakozi bashinzwe imishinga mu bigo bitandukanye abaye ku nshuro ya gatatu ndetse hakaba hari gahunda yo gukomeza kongera ubushobozi aba bakozi mu rwego rwo kurushaho kubafasha kunoza akazi kabo Jean Damascene Nsengiyumva ku bwa Godrich TV mu karere ka Rubavu.